Reka noneho twinjiye mu nsanganyamatsiko yacu aho tugiye kuganira ku bigendanye n'ikirunga cya Nyiragongo giherutse kuruka ku munsi w'ejo bundi ariko ibikorwa by'imitingito ibikorwa byacyo bikaba bikigira ingaruka ku muri kara karere cyane cyane Rubavu ndetse n'Igoma hari kugaragara imitingito amakora avuga ko ari inzu zatangiye kwiyasa tukaba twakire Jean Claude Ngaruye akaba ari umuyobozi w'ishami rishinzwe amabuye y'agaciro mu kigo cy'igihugu gishinzwe umushakashatsi murakoze cyane akaba ari n'umushakashatsi kubibera mu nda y'isi tubahaye ikaze murakoze cyane turi kumwe kandi na Dr. Dushime Derrickson umushakashatsi akaba yaranayoboye kuri Rouge Rubavu bayoboye kuri Rouge muri Afrika hagati mwaramutse neza Derrick Ntaneza muri Turkiya mwabonye bimeze neza n'amahoro Abanye gucya Yego yego mukanye turi buze kuba turi kumwe n'abanyamakuru bacu bari Rubavu batubwira ukuntu bimeze ubu ngubu ariko Jean Claude mwe muri abashashatsi mumenyereye bibera mu nda y'isi n'ari amabuye y'agaciro muni niho biva byose umuntu ari kwibaza kubera iki kirya kirunga cyarutse ariko ari kugaragara imitingito no kubera iki abantu bari kwibaza niki gihari yego murakoze cyane kuri icyo kivuzo cyiza ndagira ngo mbanze mbashimire ko mwantumiye muri iki kiganiro nshimire by'umwihariko RBA kuri ubutumire tugarutse kuri icyo kibazo cyiza nyine mumbajije imitingito y'isi irimo igaragara ubu ngubu mu byukuri irasanzwe ndetse no mu bintu bibanziriza iruka ry'ibirunga ubundi twakagombye kuba twarayumvise kuko mu bintu bibanziriza iruka ry'ikirunga harimo imitingito y'isi hari inyuka idasanzwe iriya ngira ngo muri karekarere byabereyemo bakunda kwita amazuku imyuka idasanzwe ituruka cyane cyane kuri maguma kuri cya gikoma gishyushye cyane kiba mu nda y'isi iyo myuka ni nka igihe itandukanye ni nka gaz carbonique ni nka H2S ku buryo ni imyuka ibinuka pe bita byumvikana ngarutse rero kuri icyo ni ukuvuga ko niba ikirunga cyararutse hari ibintu birimo bibera mu nda y'isi cya gikoma kubera ko gishyushye cyane gifite agati ya dogere 900 na dogere 1200 urumva ni ibintu bigize gikoma kiri mu ndanyiragongo kiri mu ndanyiragongo no munsi yayo kubera ko buriya munsi nko mu birometero tuvuge nka 320 harimo icyo giko iyo ntuza icyo nakwita ikigega cya kera gikoma gishyushye kigenda kizamuka rero iyo kibonye ahantu gica ahantu hagaragaye ntuza ngira ngo weakness ntabivuga gutyo kirasohoka kibonye nk'inzira kiri busohokeremo kirasohoka yego abantu bitegure ko isani isaba bishoboka ikiramuka kibonye aho kubera imitingito yego byose birashoboka ariko kubera ko kira cyageze hari ibintu byinshi dushobora gutegereza birimo ubwo nyine ubwo kigenda kigiye kibirindura nizo ngufu zirimo zigenda zikora ku isi noneho isi ikanyeganyega ariko mu byukuri ngira ngo ntuza n'imitingito ihari ubu ngubu ngira ngo na mu gitondo hari yumvikanye nk'ibiri nko mu masaha moya yumvikaniye mu ntuza muri mu murenge wa Rubavu ndetse no mu murenge wa Nyundo utwo dutingito rwose ni duto cyane kuko ari gatatu n'igice kimwe gatatu n'ibice bibiri turadori duto cyane no dutingito ubusanzwe twumvikana tugaragara ku ntuza kuri biriya byuma bipima imitingito Dr. Dushime nawe wakoze ubushakashatsi ku bigendanye n'iki kirunga kuba cyararutse kitaratanze izi sinye z'imitingito ubwo tukabimena nyuma byo bihurira hehe bivuze iki imitingito mu kirunga ihoramo buri mwanya kuko imashini ziri ku kirunga zigaragaza uburyo imitingito iba buri mwanya nk'uko mugenzi wanjye yabivuze
twebwe iyo twumva akenshi ni hera kuri gatatu kuzamura ku gipimo cya gatatu ariko imitingito iri ku gipimo cya kabiri rimwe ntabwo tuyumva umutingito rero warabaye kuko ni wo mbarutso utuma ikirunga kiruka ndetse icyo dukwiye kumenya ni uko iruka ry'ibirunga ndetse n'imitingito bifitanye isano ya bugufi cyane nk'uko wagereranya isano iri hagati y'igi n'inkoko rero ni ibintu byegeranye kimwe kibanziriza ikindi kimwe gishobora kuba ikindi kirimo kuba ntabwo ikirunga gishobora kuruka hatabayeho umutingito n'imbarutso warabaye imashini zagiye zibigaragaza ko umutingito warabaye ariko ko mwakoreye hariya kuki amakuru ya kiriya kirunga atamenyekana uko bikwiye ku buryo abantu bahunga bitunguranye kuriye amakuru aramenyekana kuko nubundi turacyakorana dusangira amakuru umwanya ku wundi ariko mu mezi umunani ashize habaye ibibazo bijyanye n'imicungire y'ikigo habaye ibibazo bijyanye na n'ibyuma byagiye byibwa bikurikirana ubuzima bwa buri munsi bw'ikirunga ku buryo amakuru ku rwego rw'ubushakashatsi atagiye akusanywa neza ari nayo mpamvu habayeho gutungurana ngira ngo n'inkunga kiriya kigo gishinzwe gukurikirana iruka ry'ibirunga muri Congo cyakiraga ziturutse muri banki y'isi zarahagaritswe kubera ikibazo cy'imicungire mibi ibyo bigira ingaruka ku gukurikirana ubuzima bwa buri mwanya bw'ikirunga ndetse ikindi navuga ni ibikoresho byagiye byibwa ari ibikoresho biri ku gasongero k'ikirunga ari ibikikije ikirunga ibyo byose byagize ingaruka mu gutuma habaho gutungurwa ariko byose ni amasomo abantu bahabwa kugira ngo inzego zibishinzwe muri Congo zikwiye gufata ingamba zikaze kugira ngo abatazongera gutungurwa wenda hariya nk'uko bitubwiye habayeho imikorere mibi yo kudacunga neza ikirunga ngo hamenyekane amakuru yacyo neza ku gihe kari impamvu byanatunguranye ariko se muri rusange ntabwo bijya bibaho yuko tujye tuvuga ngo niteganya gihe bitewe n'uko ibintu bimeze ntawe uzi ukuntu ibintu bimeze ni ukuvuga ngo iyo habayeho gukurikirana ikirunga imikorere yacyo umunsi ku munsi igihe nyacyo giteganyijwe kuzarukira nicyo kibera cyangwa se bishobora kuba nka gutyo atari uko habayeho uburangare bavuga ko na Nyiragongo ngo buri myaka 20 iruka nibyo biragoye kabisa biragoye kugera kuvuga ngo yego guteganya birashoboka ariko kugira ngo bizabe kuri wa munsi ntago byavamo ko it's a ni risk ni hazard hazard rero akensha iza itunguranye cyane cyane muri aka gace kiwacu ngira ngo no mu bihugu byacu biri mu nzira y'amajyambere kuko nko mu bindi bihugu nk'Ubuyapani cyangwa se ibindi bihugu bisanzwe biba umunsi ku munsi mu mwiruka ry'ibirunga no mu mitingito bagerageza gukurikirana ngira ngo imikurire imirukire ndetse n'ibirunga byabo nko ku myaka nk'ijana tuvuge ubwo icyo gihe iyo ukoze nka statistics z'imyaka ijana ushobora kuvuga uti ariko ntabwo ari ijana ku ijana nabyo uti yenda nko mu kwa kabiri 2022 ikirunga iki n'iki kizaruka gishobora kuruka ngira ngo ngarutse ku byo mugenzi wanjye yari amaze kuvuga kuri ku ruhande rwa Congo yes bafite ibibazo by'imicungire ya kiriya kigo cyitwa Goma Volcano Observatory ariko nanone ku ruhande rw'u Rwanda natwe dufite infrastructure zidufasha kumonitoringa biriya birabirunga ari ibi tuvuga ngo byarazimye ariko birasinziriye hanyuma na biriya bibiri byo muri National Park ya DRC byo biruka umunsi ku munsi uti ibirunga byarazimye ariko ntabwo biba bizimye biba bisinziriye ubundi bisinzira bite cyangwa se bibaho ko gishobora kuzima burundu ukavuga uti cyangwa se gishobora gusinzira burundu ku buryo umuntu atakwitega ko niyo haba mu myaka iri imbere cyangwa se myinshi kizongera iri ibyo mu Rwanda ngira ngo no gusinzira ni nko gufata agaheko ko kuruhuka ariko isaha n'isaha
bishobora kugira ikintu kituma bigera biruka kubera ko biza kugira ngo bibe binini kuriya byashingiye kunoza kuri sinzi ukuntu nabivuga mu Kinyarwanda kuri cya kigega cya maguma kiri munsi yacyo buriya biri hejuru y'umuriro biri hejuru y'umuriro nuvuga ko isaha n'isaha niyo bitana rukabi binyuze hejuru bishobora no guca mu mpande nkabira byabaye ejo bundi kwa gatandatu ariya kuri Nyiragongo. None Dr. Dushime bavuga ko kari akarere kari muri ibi biyaga bigari harimo umwobo ukomeye cyane uzamuka Rubavu Goma akaba ari nk'imijyi yubatse hejuru y'ikibazo. Iyi mitingito ntishobora gusiga ikibazo gikomeye cyangwa se ibi birunga bikaba bishobora kuba byaruka binyuze muri wa mwobo wavuga ko uri munsi y'iyi mijyi. Birumvikana ni umusate ubundi ni umusate munini cyane uhera mu gihugu cya Ethiopia aho bita Afar aho imitare isi yubatseho cyangwa se umugabane wa Afurika wubatseho bihurira uhera muri Ethiopia ugakomeza ukinjira mu gihugu cya Kenya igeze muri Kenya bigabanyamo ibice bibiri kimwe kigana muri Tanzania ikindi gikomeza Uganda bigakomeza mu kiyaga cya Arbe muri Congo bigakomeza muri biriya birunga byacu ndetse mu kiyaga cya Kivu bigakomeza mu Burundi aho umusatu urangiriye ni mu gihugu cya Malawi. Rero ni ahantu hashobora kwibasirwa n'imitingito ya hato na hato ndetse ishobora kugira ingaruka zikomeye iyo habayeho kunyeganyega kw'ibitare isi yubatseho. Ariko nk'uko na mugenzi wanjye yabivugaga ibirunga biba bikwiye gukurikiranwa isaha ku yindi kuko munsi yabyo cyangwa se mu nda y'isi ubundi magma ziba ziri kuri kilometero zirenga 2000 z'ubujyakuzimu ariko imbaraga ziba zifite zishobora kuba zanyeganyeza ibintu byinshi ariyo mpamvu tubona ko mu mujyi wa Goma hagiye hasaduka uhereye mu kirunga ukinjira mu mujyi harasadutse cyane kandi ku buryo bwinjiye hasi cyane profondeur ndende ku buryo igihe cyose naho amahindura ashobora kuba yaturukamo. Ibyo rero binagaragara cyane n'imitingito igenda inyeganyeza ngira ngo hirya no hino mu karere ka Rubavu ndetse no mu mujyi wa Goma hari amazu yatangiye kugenda asaduka kubera imbaraga z'imitingito ndetse n'ubutaka ubwabwo bugenda bisaduka no ku ruhande rw'u Rwanda harahasadutse ariko mu mujyi wa Gisenyi ariko ni santimetero nkeya cyane santimetero zigera kuri enye ku buryo nta risiki ariko mu mujyi wa Goma ni metero imwe urumva ko aho hantu hashobora kuba haturuka ya mazuku akaba yaturuka ariko akenshi amazuku anyura ahantu horoshye niyo mpamvu abantu baba bagomba gukurikirana hari station ziba zishinzwe gukurikirana aho amazuku anyura cyangwa se magma movement yazo izo nazo ziba zitanga amakuru umunsi ku wundi ku buryo bishobora kuba byaturukira mu baturage babimenyeshwa. Amashusho mubonye mu kanya nayo Rubavu nk'uko wari umaze kubivuga hatangiye gusaduka tukaba turi kumwe na mugenzi wacu Jeanne. Mwaramutse neza Jeanne. Mwaramutse neza. Mumeze muti Rubavu imitingito yahagaze ishusho yaho imeze ite muri aya masaha? Muri aya masaha umuntu ari kumva umutingito unyuzemo ukabona n'abantu bahagaze baranyeganyeze ariko mu by'ukuri ntabwo wumva neza ntabwo bifite imbaraga nk'uko n'ijoro zari zifite imbaraga ariko iracyumvikana n'ubu tuvugana mu kanya uhisemo n'ubuhisemo ntawavuga ngo yahagaze mu buri kanya urukumbu uje ukumva uje amatagatigita n'ibikuta bigacika ukabibona. Abaturage ntabwo bafite nta byangiritse ko mu kanya hari amashusho twari tubonye hari ahantu hasadutse na hasatuwe n'iyo mitingito na hari hasanzwe bimeze bite aho mumaze kubona ku mashusho na hasatuwe n'imitingito y'iri joro ni mu mudugudu w'isangano mu kagari ka byahe mu murenge wa Rubavu. Ibintu byangiritse n'ubu tuvugana mpagararanye n'umubyeyi witwa Nyirarukundo Marie Louise we rwose ngo inzu ye yaguye ku buryo hakenewe ubutabazi kugira ngo abashe kubona aho yerekeza abana be 8 arira wenyine kuko nta mugabo afite babana. Nyirarukundo inzu yawe kuko yangiritse ese mu by'ukuri ni uyu mutingito cyangwa yisanga ufite ikindi kibazo? Ni uyu mutingito. Ni uyu mutingito? Ni uyu mutingito wasatuye ibyumba bibiri kimwe cyaguye ikindi nacyo umusafari iri kujya rigwa rimwe. Ndashaka aho kwerekeza abana nahabuze ndi njyenyine nta mugabo mfite
kandi no ku ishuri bose bari kujya kwiga kubera kurara hanze nubwo byumvise n'abantu bari birukanse kirahubanganya ukagira ngo isi irakumize neza neza niyo mpamvu ubonye abantu bari birukanse kubera ubwoba ariko imitingito irahari kandi irakomeye pe ku buryo n'abari bicaye bahagurutse birukanka ariko hari icyifuzo abatuye muri kano gace barimo kuvuga kugira habimba murifuza iki nk'abatuye hano mu isangano twebwe nk'abatuye hano muri isangano turifuza ko batwoherereza abahanga mu by'ubutaka bakaza bakadupimira bagapima bakareba ibintu koko biri hano birimo ubutaka bwacu kuko urabona ko tutazi ko uko buri bugende busa uko bugende buzamuka icyo byabyara baze badupimire barebe ikiri hasi kuko uri gukandagira ugasanga ubutaka burasamye abahanga baze baturebere hano mu mudugudu w'isangano baze badupimire ikiri munsi y'ubutaka uwo mubyeyi rero we yanaduhamirizaga ko iruka ry'ikibuga cya Nyiragongo rimaze kuba inshuro eshatu zose yaziboneyeho n'amaso ye ariko ngo iyi misake cyangwa se zino kasire ziri mu karere ka Rubavu ubwo nibwo yabibona ngo yari asanzwe abimenyereye mu gice cya Congo kuko niho yavukiye ni naho yakuriye iruka ry'ibirunga ryabanje ku inshuro ebyiri zose niho yabashije kubibonera ariko niyo mpamvu bagize impungenge ko barimo kubibona mu karere ka Rubavu ariko hari n'andi makuru avuga ko n'ubundi kasire nubwo yageze hano mu mudugudu w'isangano ngo na mbere byajyaga bivugwa ko haba hari mu nzira y'ibirunga ubwo cyambu cyaba batuye aha ngaha rero wamugana abashakashatsi babahaye amakuru y'ukuri Jeanne n'ubundi bamenye ko bitwara turi kumwe n'abahanga n'abashakashatsi hano wenda tugushimire reka twumve icyo bavuga kuri iki kibazo abaturage bagaragaje twumve niba hari icyo bashaka kugitangaho umurongo cyangwa igitekerezo ubwo umubikurikire uze no kubwira abaturage ibyo batangaje aba bashakashatsi Jean Claude abaturage baravuga ati ni kubakora ubushakashatsi ibi ni ibiki ngira ngo ni ibintu bisanzwe ubushakashatsi bwari busanzwe bukorwa no mu kanya turoherezaho team y'aba expert ijya kureba ari ubwiyatse twari dusanzwe dukurikirana dupe mu munsi ku munsi niba hari ibintu byagiye bibuhindukaho mu kanya rero hari team ya RMB iza kujyayo kureba uko bimeze rero ndabamara impungenge ariko mu by'ukuri ibiza n'ibiza ubwo birasaba nyine kubifata gutyo ntitwabibuza kuba yego yego turi kugana ku musozo Dr. Dushime ku myiteguro kuba abantu bashobora kuba bakwitegura nk'umuntu ukorera ku Rwa Ruje mwasaba ko bakwitegura bate mu gihe ibi bintu byakomeza gutyo icyo dusaba ni uko abantu cya mbere babanza kwita ku nama bahabwa n'ubuyobozi cyane ko imitingito ikomeje igihe cyose ikomeje birinde kurara mu mazu ndetse no kuyajyamo kuko amazu menshi ubu ngubu yamaze gushegeka imitingito uko igenda igaruka bituma amazu yorohera cyane ku buryo haje umutingito ufite ingufu ibikuta byakomeza kugwa birinde gukomeza kujya munsi y'ibikuta munsi y'inkuta z'ibipangu munsi y'ibiti ndetse n'insinga z'amashanyarazi kuko umutingito ukomeye ushobora kuza ugasanga kugezaho ingaruka ikindi ni uko abantu birinda impuha bakurikiza amakuru bahabwa n'ubuyobozi kandi ikintu cyose kinyuze kuri social media bakirinde ahubwo bategereza amakuru yizewe bahabwa n'ubuyobozi murakoze cyane Jean Claude turi kugana ku musozo ariko hari abanyarwanda twaze tubona ko amakuru muri kubaha amenshi ari kuza ari mu rurimi rw'icyongereza sinzi niba icyo kintu muri buze kugikosora ubwo niwe turaza kugikosora pe turavugana na n'ushinzwe social media iwacu public relation uza araza kubihindura turaza kubishyira mu ntuza mundimi abanyarwanda bumva reka tubashimire cyane Dr. Dushime Derrick ku mwanya mwaduhaye turagushimiye cyane murakoze reka dushimire cyane Jean Claude Ngaruye nawe n'umushakashatsi ukora muri RMB turabashimiye cyane murakoze cyane Nadia reka dusoreza murakoze cyane Bona reka tubashimire namwe mwe mwese twabanye mu kiganiro wa RMB Rwanda cyo kuri uyu munsi tuzasubire ku munsi wejo hanyuma ndukomeze tubifurize gukomeza kugira ibihe byiza